mama Isimba ati wabyaye n'umugambanyi gute uwo mugambanyi uri kuvuga nini Isimba ati ese mama utekereza ko ndi ikigoryi cyangwa ari wenda ubona ndi umwana ugatekereza ko nta bwenge ngira Jerome ni umugabo wawe okay ahubwo ndi kwibaza uri kumwishira ngo bidatanga iki kuko nubwo wamubabarira kubera ko mwabanye enjoyinze urukundo ariko njyewe nubwo yaba ari papa kumubabarira byangora kuko mama reka nkubwize ukuri kandi nkubwize ukuri pe ubuzima nabayemo hari ni ubuzima bugoye kuruta buri kimwe cyose uri gutekereza rero Bella tell me the truth uko ugenda urushaho kumpisha ukuri niko nanjye ngenda ndushaho kubundi wundi niko ngenda ndushaho guhinduka so rero it's okay niba wumva uri bukomeze kumpisha ukuri kwawe bigumane niba wumva uri bumbwize ukuri nabyo kandi byaba ari byiza kubera ko maze kurambirwa mama maze kurambirwa pe kubana nawe mbizi neza kuza ahantu umuntu wangambaniye ari ariko ukaba utahambwira si mama wowe uri mubyeyi uri mubyeyi bwoko ki uri mubyeyi umaze iki ubundi ubuntu umariye iki mama Isimba ati ako se isi kumbona wahindutse cyane byagenze gute Isimba ati ndende wo kudahinduka ndende wo kudakora ibyo ngibyo ariko njyewe ujya unanshimisha kandi ukanansetsa ati wenda urimo uratekereza ko wenda nta n'impamvu wenda kandi soke wenda nta n'impamvu ariko mama urambabaje rwego utakumva anyway move out from my life umbabarire umvire mu buzima umbabarire witwararike umbabarire unyibagirwe nk'uko wibagiwe amabere nawe wonze I'm so sorry kuba nkubahutse ntabwo ari ukubera njye ni ukwera ibibazo urimo urantiza ikintu none nta kundi ikibazo ni uko wenda umundi kubwira twumva ikindi ni uko ndi kubwira nta bwenge agira kuko iyo ufite ubwenge ntabwo uba waremeye guhishira umugambanyi nk'uriya ese urimo uratekereza ko niba yarangambaniye ndi umwana we abandi bana bahandi bizagenda gute mama Isimba ati isi urana umugabo wanjye kuko nk'uko wabimbwiye kandi ndacyamukunda nubwo wenda atigeze amfasha kukurera ariko niba wakwishiriraga ishuri niba waguherezaga amafaranga none se mwana we kubizi ko nta kazi ngira urumva nitumufungisha uzabaho gute Isimba ati mama ibyo simbyitayeho n'ishuri narivamo ariko ibaza umugambanyi umeze kuri ese mama wabikoreye iki kubera icyo wowe uhindutse inyamaswa bigeze aho ngaho kubera icyo utigeze utekereza ku ngaruka y'ibi bintu ese uzi ko nawe uri umufatanyacyaha uri kunshimisha ako ngundi umuntu ukambabaza ndabizi neza umugabo wawe uzi ahantu ari gerageza umuhamagara agaruke yishira ibyo yakoze umufunga igihe cyo gufungurwa nikigera muzabane neza nyine nk'abantu bakundana rero mama bitabaye ibyo ye nawe turaza kubaho nk'abanzi kandi ndabizi urankunda cyane niba wumva uri buhitemo umugabo wawe cyangwa uri buhitemo njyewe it's okay nta kibazo amahitamo ni ayawe kandi amahitamo ari imbere yawe uhitemo uwo ushaka si ngombwa ko nirirwa ndi no kukwingenga choice is yours uhitemo uwo ushaka uhitemo uwo wifuza mu buzima bwawe mama Isimba ati isi ntabwo nakurutisha papa wawe Isimba ati muhamagare rero murakoze cyane mwari kumwe na Odette Ingabire ndakuriza kumeza kandi subscribe kugira ubasha kurikirana inkuru zacu za buri munsi ugeze ikibazo cyangwa inyunganizi ukatwandikira muri comment cyangwa ukatwandikira kuri nomero tugiye kuguha nomero ni 079 13 64 249 ndongera ndusubiremo 079 13 64 249 mukomeze ukanda